bibarwa ku muntu muri kuri internet buri munsi bwira koza makuru ya pima gigabyte 146. Aya ni amafoto ohereza kuri WhatsApp, ubutumwa wandika kuri email, amagambo uvugira kuri telefone n'ibindi byose ukoresha ikoranabuhanga buri munsi. Abatuye isi yose buri munsi bakora amakuru apima byte quintillion 2.5, izi ni gigabyte miliyari 2,500,000. Buri segonda rimwe abatuye isi bashakisha kuri Google ibintu miliyari 3,500,000, kandi hejuru ya 1/2 cy'ibi bintu bishakwa kuri internet bishakwa hakoreshejwe telefone igendanwa. Kuri benshi muri twe, telefone igendanwa yamaze kwinjira mu buzima bwacu nk'ibindi bikoresho byose, ndetse kuri bamwe yarenze kuba igikoresho, imeze nka kimwe mu bice bigize umubiri. Usibye kuba igikoresho gituma abantu batandukanye mu ntera begerana, telefone igendanwa icyarimwe ni radio, ni televiziyo, ni igitabo, ni bibiliya, ni banki, ni appareil photo, ni kamera, ni isaha, ni ishuri, ni igikoresho cy'imikino n'imyidagaduro. Igikorwa cyo kuvuga ijambo usa n'uribwira telefone yawe, mikoro ya telefone yawe igahita ifata rya jwi ikarihinduramo ibimenyetso bya gihanga bishobora gusomwa n'ibyuma by'ikoranabuhanga, antenne iri muri telefone yawe igahindura bya bimenyetso mu byo wagereranya n'imiraba igenda ikagera ku munara uri hafi aho, uwo munara nawo ukohereza ku wundi, uwo nawo ukohereza ku wundi kugera bigeze ku muntu telefonye. N'ubufindo cyangwa se ibitangaza byo muri kinyejana cya 2021. Ubu ni bwo bufindo bukorwa na telefone igendanwa. Ibi byakabaye bihagije, gusa aho ikoranabuhanga rigeze dukeneye ibirenze ibi. Dukeneye telefone isa n'iz'ubwenge, isohora amajwi meza haba mu kuyivugiraho cyangwa se mu kuyumviraho umuziki, isohora amashusho meza mu kuyireberaho video, ikinjiza umuriro vuba kandi ikawubika igihe kirekire, ikagira ububiko bunini bw'amakuru, ikagira umuvuduko munini mu gukora ibyo tuyisabye byose aho kugira ngo tuyitegereze. Telefoni imeze uku bisa naho itabaho kubera ko ifite amajwi meza ibidashobora kubika umuriro igihe kirekire, ifite amashusho meza ikinjiza umuriro ku muvuduko muto. Telefoni imwe yonyine ishobora gukora ibi byose navugaga igakora n'ibindi birenzeho ni Infinix Note 30 VIP. Reka tuyivugeho, reka tubanze tuvuge ku muriro. Smartphone zisa n'izaje kwemeza ko telefone zigezweho ari mudasobwa nto, zikora byose mudasobwa ishobora gukora. Ikibazo ni uko izi telefoni zimara umuriro vuba kandi kuzongeramo umuriro bigafata igihe kirekire. Uko ikora ibintu byinshi niko ikoresha umuriro mwinshi. Ngiyi impamvu uruganda Infinix Mobile rwakoze telefoni idashobora kugira ikibazo cy'umuriro na gato. Infinix Note 30 VIP cyangwa se Infinix Note 30 VIP. Iyi telefoni ikoresha chargeur ya Type C, ni ya chargeur ikoreshwa ku matelefone menshi agezweho ya smartphone. Ni telefone yubakanye ikoranabuhanga rituma yakira umuriro vuba cyane. Umva uko bigenda, iyo yashizemo umuriro ukayicomeka mu gihe cy'iminota 5, umuriro ugiyemo muri iyo minota 5 ushobora kuwukoresha amasaha 3 yose ureba video. Ubu ushobora kuwukoresha amasaha 2 ukina game ya mikino yo muri telefone. Uyu muriro winjiyemo mu minota 5 ubu ushobora kuwukoresha amasaha 6 yose igihe uhamagara unitaba byonyine. Nk'aho ibyo bidahagije, iyi telefone ya Infinix Note 30 VIP iyo uyisharje iminota 30 yonyine ijyamo umuriro ugeze kuri 80% by'umuriro wose yuzuza. Igisekuru cyo kugenda na charger kirimo kiragenda kirangira kubera ko iyi telefoni ifite ikoranabuhanga ryo gutanga no kwakira umuriro ku yindi telefoni. Igihe iyi telefoni irimo umuriro kandi hakaba hari indi ifite ikoranabuhanga ryo kwakira umuriro mu buryo bw'inziramugozi idafite umuriro, izi telefoni zombi urazegeranya maze Infinix Note 30 VIP igatangira kwinjiza umuriro muri ya yindi itawufite. Kuzegeranya byonyine ntabwo ari ugutanga umuriro gusa, kubera ko nayo ubwayo ishobora kuwakira igihe uyegeranije n'indi nayo ifite iryo koranabuhanga ryo gutanga umuriro mu buryo bw'inziramugozi. Iyo uyishyizemo umuriro ukoresheje uburyo bwo kurahura, mu minota 30 yonyine iba yinjije 65% by'umuriro wayuzuza. Buri wese muri twe
azuko yiyumva iyo telefone ye isigaye muri imwe kwijana by'umuriro ari kure yo mu rugo cyangwa se nta chargeur yagendanye kandi atari hafi yo gutaha. Tekereza igihe urimo kujya ahantu runaka utahazi neza ugomba guhamagara ngo bakuyobore. Tekereza y'umuriro gushiranye muri telefone. Uko wiyumva urabyibuka. Wigeze wumva inkuru z'amatelefone yaturitse batterie bikaba byanakomeretse uyifite. Ziriya nkuru ni impamo. Batterie ya telefone ikozwe mu kinyabutabire cya lithium. Iyi batterie ishobora guturitswa ahanini no gushyuha cyane. Batterie ya telefone ishobora gushyushywa cyane no kuyiriza kuzuba cyangwa kuyikoresha cyane icometse ku muriro. Twese turabizi ko hari abantu bakoresha telefone zabo amasaha ari hagati ya 5 na 6 badahagarara. Hari abantu benshi bakoresha telefone zabo zicometse. Mu buryo butaziguye ibingibi byangiza telefone by'umwihariko batterie. Ubushyuhe busanzwe bwa batterie ya telefone ni ukuva kuri degrés Celsius 0 kugera kuri 40. Iyo irengeje degrés Celsius z'ubushyuhe 40 igihe kinini iyi batterie irangirika mu buryo budasubirwaho ndetse rimwe na rimwe iraturika. Ni ikibazo kuri telefone zose usibye Infinix Note 30 VIP. Iyi telefone yubakanywe ikoranabuhanga ryiswe bypass mode. Iyo uyicometse ukayikoresha icometse cyangwa se ntunayikoreshe ariko ubushyuhe bwayo bugatangira kuzamuka, yubatse ku buryo umuriro uhita utangira kuyijyamo ariko usimbuka batterie ahubwo ukajya winjira mu kimeze nk'umutima wayo cyitwa mainboard mu buryo bwako kanya utanyuze muri batterie. Nta yindi telefone uzi ikora ibi ngibi. Ni telefone idashobora gushyuha. Gutinya kuraza telefone ku muriro ngo itaza kuzura igakomeza gusharija bikica batterie yawe ntabwo ari ikibazo kuri iyi telefone. Yubakanye ikoranabuhanga rimenye igihe yuzuye rigahagarika umuriro ntiwongere kuyinjiramo. Nta kintu na kimwe gikwiye kugutera impungenge kubirebana n'umuriro igihe ukoresha Note 30 VIP. Kubirebana n'imiterere bishobora kuzaba ari ubwa mbere ufashe mu ntoki zawe telefone ukumva wishimye kuyifata kubera uburyo yubatsemo. Ipima santimetero 15 z'uburebure. Ikirahuri cyayo cyubatse ku buryo gisohora urumuri rutangiza amaso kandi ishusho yayo ikaza ikeye cyane, full high definition. Mu gukoza mu rutoki uzamura amagambo cyangwa uyamanura, uhindura amapaje cyangwa amashusho bimwe mwita gusscrollinga, ikirahuri cyayo kibikora mu buryo urutoki rwawe runyerera byoroshye cyane. Ikoze ku buryo idasohora urumuri rwinshi rw'ubururu rwangiza amaso. Mu mpande zayo ifite umubyimba utuma uyifata ukumva kufasha igikoresho gikomeye kandi gifashe mu kiganza cyawe. Nta buto n'imwe ifite imbere ku kirahuri, ahubwo uburyo bwo kuyifunga no kuyifungura ni ugukoresha igikumwe. Aho gushyira icyo gikumwe ni imbere ku kirahuri. Habarwa ko nibura buri muntu utunze smartphone abafite muri telefone y'amafoto 2000 yafatishijwe iyo telefone. Ubaze impuza ndengo, nibura muri Afrika buri muntu afata amafoto 8 ku munsi akoresheje telefone igendanwa. Ntabwo twigeze tugira uburyo bwo kubika ibyishimo, imibabaro n'amakuru mu mafoto mu buryo bworoshye cyane nk'uyu munsi dutunze smartphone. Ariko amafoto utunze muri telefone yawe ameza ate? Telefoni zifotora amafoto meza bitewe n'ubwoko bwa kamera zikoresha, by'umwihariko bitewe n'uburyo izo kamera zubatse. Amashusho tubona muri telefoni cyangwa se mudasobwa aba meza bitewe n'ingano y'ibyitwa pixel. Pixel ni agace gato cyane muri twinshi tuba tugize ifoto kuri screen cyangwa se muri kira kirahuri cya mudasobwa cyangwa telefoni tureberamo amashusho. Buri foto ubona muri telefoni, muri mudasobwa cyangwa kuri televiziyo ibigizwe n'amagana, ibihumbi yewe n'amamiliyoni y'amapixel. Ubashije kwitegereza neza ifoto uyegereye cyane cyangwa se wayizuminze, ushobora kubona ko igizwe n'utuntu tw'udukare dufite amabara atandukanye. Buri gakare kamwe niyo pixel imwe. Buri pixel ibifite ibara rimwe. Ifoto imwe ibigizwe n'amapixel abarirwa mu bihumbi agizwe n'amabara atandukanye, ari byo bikoresha ijoro tubona mu birahuri bya telefoni na mudasobwa zacu. Umubare wa pixels igize ifoto ku ntera yegeranye cyane ni ugena ubwiza bw'ifoto, bivuze ko kamera zifite ubushobozi bwo gufata amafoto afite pixel nyinshi arizo zifata amafoto meza. Nk'urugero, Infinix Note 30 VIP ifite kamera 3 z'inyuma n'imwe y'imbere ifata selfie.
Imwe muri izo kamera eshatu z'inyuma ifite megapixel 108. Iyi kamera ifata amashusho afite ububasha bw'ibyitwa 4K. Niya video urebesha amaso ukabonera sa niyunguruye. Isohora umurabyo ku buryo gucya ku ifoto atari ugushakisha nubwo byaba mu ijoro mu mwijima umeze ute. Birasa naho bakoze iyi telefoni bafashe ubushobozi bwa telefoni twahoze dutekereza cyangwa twahoze twumva mu nkuru z'amakabya nkuru bo bakayikora bakayishyira ku isoko. Ni telefoni nshyashya bishoboka cyane kutarabona, yasohotse muri uku kwezi kwa gatandatu.